Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje aho muri hose mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugize umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza cyane ijambo Imana impaye nonaha ni ijambo riboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya kabiri turasoma ku murongo wa gatandatu kugeza ku wa munani haravuga ngo ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo biburanya mu mitima yabo bati ni iki gitumye uyu avuga atyo arigereranije ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine uwo mwanya Yesu amenya mu mutima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo arababaza ati ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu Yesu ashimwe reka dusenge Imana mwami Yesu iri ni ijambo ryawe ibi byabayeho habayeho bari abantu batakwemeye bagira ikibazo mu mitima yabo ko ngo wigereranije ngo uri umuntu ariko tugiye kubona yuko mu by'ukuri uri Imana ngwino wana natwe rero njye uvuga ijambo ryawe ndakwemera nk'Imana n'abandi benshi kandi baryumva ntibazaryumva ziko bakwemera nk'Imana turasaba ngo abatakwemera nk'Imana iri jambo ribafashe babashe kumenya uwo uri we bamenye kuri Imana kandi bakwakira imitima yabo mu izina rya Yesu amen iri jambo ni ijambo Imana impaye kandi ni ijambo numva rigiye gufasha imitima ya benshi nange ndimwo Yesu ahangaha yari amaze gukora igitangaza kuko hari ikirema bari bazanye mu ngobyi yari amaze kugikiza aravuga ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe irindi jambo yavuze rituma mu mitima y'aba ngaba b'abanditsi havuga ikibazo gikomeye cyo kumva ko hari umuntu utinyutse gutanga imbabazi z'ibyaha kandi ari ikintu kigenewe Uwiteka Imana yonyine abanditsi ntabwo babonye nyine ibyo bibaye bumva Yesu avuze iryo jambo ko ababariye kiriya kirema ibyaha byacu abanditsi bagira ikibazo ngo biburanya mu mitima yabo urumva ko iburanya mu mitima yabo ni ikintu cyakozwe nta jambo banavuze ni ikibazo cyari mu mitima yabo ubundi mu by'ukuri nta muntu ubasha kumenya ikiri mu mutima w'umuntu uretse Imana yonyine na nyiri umutima bombi hari abagerageza kumenya ibintu hari amasiyansi za psikoloji hari abagerageza kumenya bakaba batari ko uyu muntu yaba ari gutekereza gutya uyu muntu yaba ashaka kuba yavuga iki ngiki uyu muntu mbese bagasa nk'abagereranya ukuntu umuntu yaba ameze ariko bamenya duke akenshi bacunga ku maso y'umuntu bakareba uko amaso ari kureba cyangwa bagacunga amajesite amwe n'amwe cyangwa se mbese no mu magambo bakaba bagereza kumva amagambo avuze bati ibyo byose bakabishyira hamwe bagasa nk'abagereranya icyo umuntu yaba atekereza ariko mu by'ukuri akenshi biba atari ibyo abantu bakoresha ubumenyi nk'ubu
kwibeshya niko kwinshi niko ntekereza ku muntu bari kugerageza kumenya uwo ari we. Ariko Yesu we, Yesu ntabwo tubona ko yacunze ku maso y'abanditsi ngo ageze kureba ukuntu banyeganyega, ageze kureba uko bongorerana, agerageze kureba we yahise asoma mu mitima yabo ibibyiganiramo. Yesu ahita abona ko bari kwibonera mu mitima yabo bavuga ngo niki gitumye uyavuga atyo mu mitima yabo, mbese harimo ngo niki gitumye uyu avuga atyo, uyu bavugaga uyu. Nawe mutekereze, Yesu ni Imana ko bavuga ngo uyu, mbese nubwo kuri bo yari umuntu usanzwe, yari umuntu badashaka no kubaha, yari umuntu umuntu mbese kuri bari umuntu nk'abandi bose, ngo uyu niki gitumye avuga atyo ngo anigereranije nubwo bamese uyu muntu ari sumukuruje, uyu muntu ko ari umuntu usanzwe, ko ari umuntu tuzi ko yavutse hariya, uko yavutse ko tukuzi, kukigereranije akaba yihaye kuvuga ijambo ryavugwa ubundi n'Imana gusa. Ninde umuha uburenganzira bwo kuvuga ijambo nk'iringiri? Ninde umubwiye gutinyuka kuvuga ijambo ryavugwa n'Imana? Kuko Imana yonyine niyo ikwiye kubabarira abantu ibyaha, kandi koko nibyo. Ni ukuvuga ngo ikibazo si uko bari bazi ko Imana ari yo yonyine ibabarira abantu ibyaha, ahubwo ikibazo ni uko batamenye uwo nguwo uvuze uwo ari we, ngo bamenye ahubwo ko ari Imana ubwayo ivuze iryo jambo nyine, kuko Yesu ni Imana. Ayo nacyo nyine ijambo ubundi rigamije, nta muntu ubasha gusoma mu mitima y'abantu ngo amenye icyo batekereza, kandi hatariho kwibeshya na guto uretse Imana. Ngo ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine? Urumva icyo bari bakizi, ni nacyo koko. Ninde wo kubasha kubabarira abantu ibyaha uretse Imana yonyine? Aho bavuze ukuri, nta wundi muntu wababarira abantu ibyaha uretse Imana yonyine. Icyo ni cyo. N'ubundi ikibazo abantu benshi bafite muri iyi si si uko batazi ko hariho Imana, ariko ikibazo abantu bafite kuri iyi si abenshi bagifite kuri Yesu, kandi ntabwo bazi ko Imana yakoreye muri Yesu kugira ngo ikize abantu. Ntibazi umuvuno Imana yaciye ikaza yihinduye umuntu, ariko burya ni Imana babonaga mu ishusho y'umuntu. Burya Yesu yari umuntu inyuma, ariko imbere ni Imana yuzuye. Ubwo abantu bafite ikibazo kuri Yesu n'ubundi muri iki gihe mukwiye gukora atansiyo cyane, kuko Yesu uwo nguwo azabakoraho. Yesu ni Imana yaje yihinduye umuntu, ntabwo ari umuntu nyamuntu gusa, ahubwo yihinduye umuntu kugira ngo abashe kudukiza. Ubwo ubu buryo rero Yesu yajemo nk'Imana yahinduye umuntu, nibwo buryo abanditsi bagizeho ikibazo, ntibabasha kumva ukuntu umuntu bari kubona imbere yabo nk'umuntu ubwo ndiko bayibonaga atinyutse kubabara umuntu ibyaha. Ibi kibazo gikomeye cyane. Ngo uwo mwanya Yesu amenya mu mutima we, urumva Yesu nta muntu yabajije, nta muntu yagishije inama ati ese wamenya ibyo bari kongorera na hariya, wamenya ibyo bari gutekereza, ese urabona nta kibazo kivutse hariya hantu? Nta muntu Yesu yagishije inama ngo agerageze kumubaza ati niko wowe urabona bidahindutse, nta kintu gihindutse aha ngaha kujya bimeze, kiriya kirema cyiza n'ukuntu byagenze byose ni uko bimeze ubu ngubu, urabona nta kintu. Nta muntu Yesu yagishije inama ngo amubaze ati wowe urabibona ute ko ugiye mbona ibintu bihindutse ukundi, kubona abantu bampindukanye imbere yanjye bakaba babaye gutya? Ngo Yesu aba yagije umuntu inama ati ese urabona bimeze gute? Ahubwo Yesu ngo mwanya ngo amenya mu mutima we, ntabwo ari umutima wundi yabajije cyangwa se nta muntu yigishije inama wundi, ahubwo mu mutima we wa Yesu wonyine Yesu amenya yuko biburanya batyo mu mitima yabo. Yesu amenya ibyo bari kwibonera mu mitima yabo. Aha rero bene data, nshuti zanjye, mwumve ijambo ry'Imana, ndagira ngo ntarakomeza mubanze mumenye ko Yesu ari Imana. Ni gute Yesu bavuga ni umuntu abo banditsi? Ni gute yamenya ibyo batekereza mu mitima yabo? Nta muntu ushobora kumenya icyo ndatekereza uretse Imana yonyine n'uwo muntu. Ariko Yesu we
nk'Imana nyine yamenye ibyo bari gutekereza mu mitima yabo, yamenye ibyo bari kwiburanya mu mitima yabo, yamenye ibintu byiganje mu mitima yabo, yamenye ko mitima yabo hadatuje, barimo bafite mw'ibibazo, ibibazo barimo kwibaza bijujuta. Nuko ngo arababaza ati, ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu? Urumva ahita ababaza, yarababajije ati, ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu? Bigenze bite? Ni iki kibibateye? Ni iki gitumye mwiburanya mu mitima yanyu? Ni iki gitumye mugira impaka nyinshi mu mitima yanyu? Ni iki gitumye imitima yanyu ihinduka gutyo? Mu by'ukuri ibyo mumaze kuvuga, ntakavuze ati ibyo mumaze kuvuga koko ko nta wundi wabana abantu ibyaha uretse Imana, ibyo muvuze nibyo koko. None se ni kuki mutabasha nyine kubona ko ari Imana ivuze iryo jambo? Ntakababwira ati mu by'ukuri niki gitumye mufite ibibazo bingana gutyo, ko ndi Imana yihinduye umuntu, ko ndi Emmanuel ngo Imana mu bantu? Urumva ngo uzabiri umwana w'umuhungu ngo azitwa Emmanuel kuko ari uzakiza abantu ibyaha byabo, cyangwa se Emmanuel nawe bisobanura ngo Imana hagati muri mwe, Imana hagati mu bantu, Imana yageze mu isi, Imana yaje ikaba iri kumwe n'abo banditsi n'abafarisayo, Imana yaje ikaba iri aho ngaho nyine mu bantu, Imana yaje yihinduye umuntu ije kugira ngo izasohoze umurimo wo gucungurwa, wo gucungura abantu, kuko ntabwo Imana yari kuza ngo ipfe nk'uko yakabaye mu ijuru, yagombaga kuza yihinduye umuntu kugira ngo babone n'uko bayica nk'umuntu. Ubwo rero Yesu avuga ati, iyo mwari muzi uri imbere yanyu uwo ari we, mwe mukuru kuba mufite ibibazo byinshi mu mitima yanyu, muri mukwiburanya ibintu bingana gutyo, mwaburiye igisubizo. Ni iki gitumye mwiburanya ko ndi Imana iri hagati muri mwe? Ni kuki mutabasha kumenya iryo banga? Banditsi mwitwa abanyabwenge, banditsi muvuga ngo muri intiti, bantu mwize mukamenya ibintu byinshi muri Bibiliya, bantu mwize mukamenya teoloji, mukamenya ibintu byinshi by'ubwenge, ni gute nigitumye mwiburanya? Kuki mutabasha kumenya uri kumwe namwe uwo ari we? Mu by'ukuri Yesu akababwira ati, iyo mwari mumenye umuntu muri kumwe uwo ari we, uwo mwita umuntu, ntabwo kuba mufite byinshi mwiburanya mu mitima yanyu. Nigitumye mwiburanya gutyo? Kuko mwagize amaso akanguka akanura neza, mwakangutse mwamenye uwo ndi we, mukanyoboka ko ndi Imana yaje muri iyi si yihinduye umuntu, nkaba nyine mbabariye umuntu ibyaha kuko mbifite uburenganzira. Ntabwo Yesu afite kuba yasaba uburenganzira uwo ari we wese kugira ngo atange imbabazi kuri kiriya kirema. Yesu yari afite ubushobozi n'uburenganzira ni mu nshingano ze nk'Imana kubabarira umuntu ibyaha. Ntabwo rero Yesu yari akeneye gusaba uburenganzira uwo ari we wese, bariya bashakaga ko iryo jambo ryavugwa bakumva mbese rivugiye nko mu ijuru, bakaba bati niba ribyivugiye ubwayo noneho tubyemere koko, kuko umuntu arababariwe. Ariko Yesu icyerekana ko ari Imana yihinduye umuntu ni uko yababariye umunyabyaha cyangwa se iki kirema, kandi koko kikababarirwa bigafata bikemerwa bikaba byo, kuko Yesu afitiye wafitiye ubushobozi, kuko Yesu ari Imana. Tujye gusenga Imana. Nyine Data, ndakugira ngo uyu mwanya ushingiye kuri iri jambo ry'uko Yesu yababariye ikirema ibyaha, yavuga ati, mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Yabivuze kandi abivuga nk'Imana, kandi kuko umuntu arababarirwa, ikirema kirababarirwa kuko kibabariwe na Yesu. Yesu afite uburenganzira bwo kubabarira umuntu ibyaha, ibyaha bikavaho. Amaraso ya Yesu abafite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha by'umuntu wese umwemeye. Yesu muri we harimo ubushobozi bwo gukiza. Yesu ni umukiza, Yesu ni Imana. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, tugushimiye ijambo ryawe. Watanze imbabazi ku kirema kirababarirwa, kandi wanagihagurutse. Ibi ngibyo byose wabikoreye imbere y'abanditsi barumirwa, nk'aho bakakwemeye ahubwo batangira kuvuga ngo ninde umuhaye uburenganzira bwo kubabarira umuntu ibyaha. Ariko Mwami Yesu, udasabye kugira ngo uriya bushije bwari hariya mu banditsi
muri ya bujiji ndakwinginze bwiye kuboneka mu bantu bari gukumvira ijambo muri ya bujiji bujyane n'igihe cyabwo kiriya gihe ariko uyu mwanya nsenga uhe buri wese kugira ubwenge arenga ubujiji abashe kumenya ko ijambo ryo kubabarira abantu ibyaha ritavuga n'undi utari imana koko kandi kuba bivuze nk'imana yihinduye umuntu ari we Yesu nyine bakabara kubanaga nk'umuntu ariko imbere uri imana ufite n'uburenganzira bwo kubabarira umuntu ibyaha kandi koko waramubabariye warakibabariye ibyaha bikurwaho kubw'ijambo uvuze byo gutanga imbabazi umuntu akababarirwa kuko ufite uburenganzira bwo kuri imana mwami Yesu ndakwigeze kugira ngo uha amahirwe buri wese wumvira ijambo amenye kuri imana byabaje mu izina rya Yesu amen imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi